Supu! King James! Netana Bruce Melody! Nyakuwa chairman, mukore maza kuivuga, twarazengurukanye igihugu cyose, tugiye kubaha akanya, batubwire uko babibonye, ndetse n'icyo twakwitega umusibeje itariki 15. Umwanya ni uwanyu. Come on.
dufite umukoboka rugamba ukora dufite umuyobozi mwiza agaciro kacu turi kugarinda muzehe wacu dufite ku mutima yandandamba ari tugiye yuko